Murakoze cyane nitwa Pastor Teresa Mukamakuza nkuko mubivuze ndi umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda. Murakoze rero kuza kudusura kugira ngo tugane ku inama mpuzamahanga turimo kwitegura yitwa ABRI Forum. ABRI Forum mu magambo arambuye ni Africa Biblical Leadership Initiative. Ni inama mpuzamahanga ku rwego rwa Afurika ariko hazabamo n'abandi baturutse hirya no hino kuza kubana natwe. Ni inama iba rimwe mu mwaka kandi ikazenguruka ibihugu birimo umuryango wa Bibiliya. Twe tugiye kuyakira ku nshuro ya 9. Ni inama rero nini ifite uburemere bwayo ariko cyane cyane ifite ibintu byiza izageraho kubera yuko ni inama izahuza ibyiciro bitandukanye, abanyamatorero, abanyapolitike, abikora ku giti cyabo, urubyiruko. Ikaba inama ibigambire cyane gutekereza mbese iki gitabo cyitwa Bibiliya gifite amahame meza, gifite teori zose zituma ubuyobozi bugenda neza. Cyatumurikira gute abantu bamenya gute ko ari cyo gifite principles zituma abantu bashaka kugira ubuyobozi bwiza mu gihugu ndetse no mu itorero. Zari umwanya rero wo kuganira indangagaciro zacyo n'ubuyobozi bwacyo, abantu baramutse bazikurikije ubuyobozi bwagenda bute kandi bwakora gute kugira ngo ugende neza. Izitabirwa n'abande, izatangira igihe kibirihe? Zifite ibice bibiri. Ifite igice cy'urubyiruko nkuko inama zose nini zibanza kuganira n'urubyiruko nk'u Rwanda rw'uyu munsi n'ejo bazakomeza ibitekerezo byiza. Igice cya mbere cy'urubyiruko kizabera muri Huye i Butare. Kizahuza rero urubyiruko rugera kuri 700 ruturutse mu matorero atandukanye, ruturutse muri secteur privé, ruturutse mu turere, mu banyapolitike, mu byiciro bitandukanye byose. Izaba rero iri Butare ku itariki ya 19 umunsi umwe. Izaba rero ifite nayo intego yayo ishingiye kuri iyo ntego nini ivuga ngo ni gute urubyiruko rwagira moral values cyangwa se indangagaciro nk'urubyiruko batuma bashingira ku ijambo ry'Imana zikazakomeza gukura neza bakayobora igihugu neza. Ubwo rero irangiye tuzakomereza i Kigali ku itariki 23 aho ku itariki 22 abanyamahanga bazaba baje bazaza gusura urwibutso rwo ku Gisozi kugira ngo amenye amateka y'aho tuvuye n'aho tugana. Hanyuma kandi bakongera bagasura n'ahari urwibutso rw'amateka y'ubutwari bw'igihugu cyacu, cyane cyane kubera ko intego y'inama yacu ni intego ijyanye n'amateka y'u Rwanda. Iyi nama uko buri gihugu bareba teme ijyanye cyangwa se intego ijyanye n'igihugu nicyo bifuza. Nk'ubushize umwaka ushize twari turi mu gihugu cya Eswatini cyitwaga Swaziland ariko basigaye bitwa Eswatini, kiri mu majyepfo ya Afurika. Icyo gihe kubera ko ikibazo bari bafite cyane ni ikibazo cy'umuco. Muco nivuga butumwa buco n'ubukristo mbese byajyana gute bisikana gute. Bari bafite rero teme nabo ijyanye n'umuco na Bibiliya. Bibiliya ivuga iki ku muco cyane cyane ku bakristo. Twe rero mu gihugu cyacu twahisemo intego ivuga from trauma triumph, managing leadership for healing and harmony. Ni ukwibaza ngo mbese igihugu cyacu kimaze imyaka 25 mu by'uko umuntu yarebye asanga twaravuye mu bihe bikomeye tukabaza uyu munsi twavuga ngo turi mu nsinzi ariko turacyafite n'urugendo. Mbese kugira ngo igihugu cyacu kive muri ibihe byari bikomeye bya trauma, abantu batari bafite ibyiringiro byo kubaho, amatorero ya Kristo yagize uruhe ruhane, amadini yagize uruhare muri iki gihugu, by'umwihariko igitabo cyitwa Bibiliya cyagize uruhe ruhare kuko nicyo gitabo gifite indangagaciro. Ndetse n'abahanga bagiye bandika teori zitandukanye ku miyoborere myiza bagiye bibaza kuri igitabo cya Bibiliya ko gifite teori zikomeye mu miyoborere myiza. Ese cyagize uruhare, abakristo bagize uruhare. Turamya neza ko politiki yagize uruhare rukomeye kugira ngo igihugu cyacu kigende neza, ariko n'amatorero dufatikanije n'abakristo dufatikanyije tuyobowe n'ijambo ry'Imana hari uruhare runini twagize. Azari umwanya rero wo gucelebrating uruhare rw'amatorero n'uruhare rwa leta kugira ngo tube tugeze uyu munsi, ariko hazari n'uruhare rwo kwibaza ngo mbese n'ibindi bihugu bya Afurika kuko nubwo izabera mu Rwanda ariko ni inama ihuza ibihugu bya Afurika. Ni ukuvuga ngo ibihugu duturanye nabyo bizaba birimo kwibaza ngo mbese twebwe n'undi ko twarebeye ku Rwanda twava gute mu bibazo dufite twahura nabyo. Hashobora kuba bitarabayemo jenoside ariko hashobora kuba harimo corruption, imiyoborere itandukanye, abantu ntibasangira ibyo bafite, amacakubiri, kudakoresha neza umutungo bafite. Ibyo byose ni ibibazo itorero abakristo batarebera ahubwo bakwiye kuganira. Azari umwanya rero kuganira n'abahanga babitekerejeho
experience zitandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye kugira ngo turebere hamwe icyo Imana yadukoreye mu Rwanda ariko turebe n'icyo twakomeza gukora igihugu cyacu ndetse na Afurika muri rusange. Umuntu ashobora kwibaza kuba nk'umuryango wa Bibiliya mutangiye kugaragara mu bikorwa byo kuzamura igihugu. Hari abashobora kuvuga ati ese mwinjira mu bikorwa bya politike mubihuza muti? Murakoze. Ntabwo umuryango wa Bibiliya nubwo inshingano dufite ya mbere ari kugira ngo Bibiliya iboneke mu gihugu, uyu munyarwanda wese ayitunge asoma neza ikinyarwanda muri yumva neza. Ariko Bibiliya ntabwo gusa ari igitabo kibumbye, ni ikibazo igitabo kigomba kubumburwa hakaba ibirimo bikagira umumaro ku bantu bigahindura ubuzima bw'abantu. Ni muri urwo rwego rero tugira izo twita projet z'ubuvugizi bwa Bibiliya mu gihugu cyacu. Niba dushaka umukristo asoma rikamuhindura ubuzima akaba atazi gusoma no kwandika, umuryango wa Bibiliya nawe utekereza ngo mbese abakristo batazi gusoma, abantu batazi gusoma no kwandika twabakorera iki kugira ngo Bibiliya bazayisome? Tugira indi mishinga tuvuze ngo umukristo wagize ihungabana cyangwa umunyarwanda wagize ihungabana, se kumubwira ngo asome Bibiliya ataramenya neza ko umuntu ukize ihungabana ari Yesu Kristo, ataramenya icyo ijambo ry'Imana rivuga bimaze iki? Gira umwanya wo kubigisha no kubabwira ngo iki gitabo gifite igisubizo, ariko ntabwo gifite igisubizo kitakugiyemo cyangwa nawe ukijyemo. Rero ibyo byose dukora hamwe n'inama n'ubundi ni ibituma Bibiliya ishobora kumvikana kurushaho kandi igira ubuzima ikagira n'igisobanuro mu buzima bwa buri munsi. Ntabwo Bibiliya ari igitabo gisaza, ni igitabo cya buri munsi kigira icyo kivuga ku buzima bw'abantu. Ni muri urwo rwego rero iyo nama nayo abakristo bavuze ati ni ngombwa ko Bibiliya abantu bamenya ko bigifite uruhare runini cyane mu mihindukire y'igihugu. Nicyo twibaza kuba muhuza abacuruzi, mugahuza urubyiruko, mugahuza abanyapolitike, mugahuza abanyamatorero, bivuze iki? Kuba duhuza abo bose bivuze yuko uko byagenda kose u Rwanda rurimo abakristo benshi, abacuruzi n'ubwo bacuruza ariko byanze bikunze hari igihe aba ari umukristo cyangwa yemera ijambo ry'Imana. Ikindi cya kabiri, igihugu cyacu natwe n'ubwo kidashingiye ku idini ariko cyemera ubukristo, tukemera ko bufite n'uruhare runini cyane mu buzima bw'abantu. Kuba tubahuza rero nta nubwo ari ivugabutumwa muri seminaire cyangwa konferanse, ahubwo no kuganira mu buryo bwimbitse. Ese nk'umucuruzi igihugu cyacu yagize uruhe ruhare? Bibiliya yamumarira iki kugira ngo acuruze neza kandi acuruze afite indangagaciro z'umukristo? Indangagaciro z'umukristo ku mucuruzi: ntazica umunzani, ntaziba abaturage, ntabwo azarya ruswa. Ibyo byose ni indangagaciro za Kristo ziri muri Bibiliya. Noneho akamenya ko ibyo bintu byose nubwo babimubwira mu buryo bw'ubuyobozi bwiza bw'igihugu, ariko ubuyobozi bwa mbere bukomeye ni ijambo ry'Imana kandi bugira icyo bukora ku buzima bwe. Rero n'abacuruzi bacu benshi bakunda Imana kandi bakeneye kumva n'iki ijambo ry'Imana rivuga ku ubwo bucuruzi bwabo. Ijambo ry'Imana ribageraho gute muri business zabo? Ijambo ry'Imana ribageraho gute kugira ngo bashobore gukora neza kandi bakore igihugu bakore n'imiryango yabo? U Rwanda ni ishuri ryo kwakira inama mpuzamahanga. Usanga rushobora kuyungukiraho iki yaba ku Rwanda cyangwa se ku matorero yo mu Rwanda? Icya mbere ruzungukiraho ni uko nyine ni amahirwe. Baze babwiye ko ari amahirwe kuko ntabwo ari ibintu byoroshye kugira ngo imiryango ya Bibiliya ku isi iteranye itekereze ngo muri uyu mwaka u Rwanda ruzayakira. Icya mbere hari ibigenderwaho kugira ngo umuryango wa Bibiliya mu gihugu runaka yakire. Icya mbere n'umutekano w'igihugu. Abanyamahanga bazaza barenga 60 bakeneye umutekano, ntabwo bajya mu gihugu kirimo amacakubiri. Barabanza rero bakareba umutekano w'u Rwanda. Bikataba bishimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuko nyine umutekano ari mwiza n'abanyamahanga babona kandi bakumva baza. Icya kabiri ni uko umuryango wa Bibiliya nawe uhagaze neza mu buyobozi. Mu gihe haba ubuyobozi cyangwa leadership y'umuryango wa Bibiliya yaba idahagaze neza, irimo amacakubiri, irimo amakimbirane, ni ukuvuga ngo ntiyashobora kwakira iki gikorwa kiremereye muri uru rwego. Ikindi ni ukureba umuryango wa Bibiliya uko uhagaze mu buryo bwo gucunga umutungo, kuko byanze bikunze iyi nama izatwara amafaranga menshi kandi uko byagenda kose umuryango wa Bibiliya udahagaze neza ntibashobora kuyakira. Icyizere rero kiba cyagiriwe igihugu n'umuryango wa Bibiliya ngo byakire nicyo cy'ingenzi. Cya mbere kiba gisigiye igihugu cyacu. Cya kabiri hazavamo inyigisho nyinshi. Dufite abahanga, abigisha beza bakoze ubushakashatsi. Dufite igitabo cyamaze kwandikwa cyasohotse cyitwa Healing Memory kubwo iyi nama. Dufite abantu bazaza bakava kureba aho u Rwanda rwavuye naho rugana kugira ngo bashobore kugerageza kureba icyo Imana yakoze ariko n'icyo Abanyarwanda bakoze na leta y'igihugu cyacu. Ubwo rero
tuzunguka ko icyizere gikomeza kongera kwaguka, ariko n'abanyagihugu bazunguka kongera kwicara hasi baganira kuri iyi ntambwe twataye, ariko noneho mu rwego rwa gikirisitu, mu rwego rwa bibiliya, mu rwego rw'abantu b'Imana babikozeho ubushakashatsi. Hanyuma iki cya kabiri inama ntabwo izaba umunsi umwe ngo irangire, nyuma yaho izakomeza atari muri urwo rwego rwayo, ariko izakomeza yinjira no mu buzima, cyane cyane turimo turatekereza ku rubyiruko, kugira ngo hazabeho kurera urubyiruko mu buryo bwiza bwa Kristo no kuri aya mahame ya Bibiliya, kugira ngo n'umujene uzarangiza universite na segonderi azakura ashobora kujya mu kazi akaba inyangamugayo, umuhaye amafaranga kuyacunga akayacunga neza kuko afite valere za Bibiliya yashoboye gukoresha. Ibyo rero twumva ari umushinga uzakomeza nyuma kuganiriza urubyiruko, kubashyira mu byiciro kugira ngo bikomeze icyo gikorwa cyo kwita kuri urwo rubyiruko. Mugarutse ku bijyanye n'ibiganiro bizatangwa, mugaruka no ku buhanga bashobora kuza bitanga, hari bamwe muri bo bashobora kuzatanga ibiganiro byihariye bishobora gufasha abanyarwanda. Yego, dufite abahanga bazabitanga kandi dufite ibiganiro bigiye bitandukanye. Ntabwo nzi niba ndi bugende bivuga umuntu wese ikiganiro azatanga, ariko niba bake muri bo dufite aba speaker bo mu gihugu cyangwa se bazatanga ibiganiro mu gihugu, ariko tukajyana benshi bazaturuka hanze y'igihugu. Kuko nabwiye iyi ni Africa Biblical Leadership Initiative, ni igikorwa cyangwa ni inama cyangwa ni event izabera mu Rwanda ariko ari nyafurika. Ni ukuvuga ntabwo ari twebwe twenyine izaba ifitiye umumaro, kuko dufite ibindi bihugu bizaza, abayobozi b'imiryango ya Bibiliya, abayobozi ba politiki bazaturuka mu bindi bihugu bazaza kugira ngo ibere hano mu Rwanda ariko ifite umumaro ku bandi bantu. Rero umuntu ashobora kuvugamo yenda bakeya bazatanga ibiganiro mu buryo butandukanye. Dufite Pastor Rick baramenyere muri igihugu, ni umukristo ufite indangagaciro za Kristo, ariko ni n'umuntu ufite influence mu kwigisha abantu ko umuntu yahagarara ari umukristo mu gihugu cye ndetse n'icyo yakora. Tuzabana nawe rero, kandi ni inshuti y'umuryango wa Bibiliya cyane, kandi akunda Bibiliya mu buhamya bwe yabitanze, ndetse na Bibiliya dufite hano yitwa Bibiliya ifite ubusobanuro, yayitanze umusanzu ukomeye cyane kugira ngo yandikwe. Yatwemerera rero kuzabana natwe kandi tukayimushimira. Dufite umusenateri wo mu Bwongereza uzabana natwe, kandi akazabana natwe yifuje kuba mu rubyiruko kubera ko akunda urubyiruko. Azabana natwe ariko abe muri event y'urubyiruko, hanyuma event yindi ntabwo azayibamo kubera ko azaba akeneye kuba mu rubyiruko, hanyuma akomeza akagenda kubera izindi gahunda afite. Uwo azaza mbere. Dufite abahanga, dufite uwitwa Ndindi uzava muri Nigeria, ufite ubuhanga bukomeye cyane na experience kuri Afurika, agiye yandika ibitabo bitandukanye. Dufite uwitwa Dr. Mohamed umwongereza, arikora mu Bwongereza ariko no mu Ethiopia, cyane cyane ni tumwita ambasaderi wa BRI kuko niwe mu rwego rw'isi coordinating igikorwa cya BRI. Dufite abazava muri Kenya, dufite Sam Kobi muramuzi mwese, cyane cyane abakristo, yabaye umunyamabanga mukuru wa WCC, World Council of Churches i Geneve, ariko uyu munsi akaba ari umujyanama wa perezida wa Kenyatta. Nawe rero ni umuntu ukunda ABRI, azabana natwe. Dufite rero dufite abandi batandukanye ntayo burondore, ariko dufite mu gihugu cyacu turi kumwe na Professor Shyaka wa Minaloc waduherekeje mu rugendo, nawe uzatanga ikiganiro. Turi kumwe na babishop benshi b'amatorero b'umuryango wa Bibiliya bazaba bahari. Turi kumwe nabo cyane hagarariye komisiyo imwe n'ubwiyunge, nayo twagendanye no mu rugendo, ari naho byahuriranye n'uko kwezi ari ukwezi kumwe n'ubwiyunge mu gihugu cyacu, kwezi kwa 10. Ndetse ababyibuka nk'abakristo barabizi ko ubutumwa butangwa ku cyumweru muri uku kwezi kose bwateguwe n'umuryango wa Bibiliya. Nibwo komisiyo imwe n'ubwiyunge yasabye umuryango wa Bibiliya nk'abantu bahuje abakristo gutegura ubwo butumwa. Komisiyo twagendanye nayo cyane cyane bitewe n'iteme dufite tuzagenderaho muri kino gihe. Dufite ba Dr. Antoine Rutayisire, dufite ba Honorable Protais Musoni, dufite ba Professor Musemakweli Elize, dufite ba Dr. Mugabe Shyaka. Abantu bose ni abantu bafite inararibonye
nicyo umuntu ashobora guhita yibaza mu gihe gutegura inama mu gihe usanga muri Afurika hagaragara ibibazo bijyanye n'imiyoborere, ibibazo bijyanye na za ruswa n'ibindi, murakora iki kugira ngo Afurika kuko ibe Afurika abanyafurika bakeneye bifuza? Ni rwo rugamba rwacu muri teme zimwe dufite tuzaganiraho cyane cyane muvandimwe Pastor Kiwana azatuganiriza ni ukuzatuganiriza ese Bibiliya ivuga iki ku corruption, ese abakristo bakwitwara bute? Teme iravuga ngo corruption as source of trauma, ni ukuvuga ngo abantu bashobora kugira trauma atari uko bakora jenoside gusa, ariko ruswa nayo itera trauma. Niba ugiye mu kazi utwara ufite umuntu akatukwambura mu buryo butari bwo, byanze bikunze ugira ihungabana ko ubucuruzi bwawe bwangirika, ugira ihungabana ko ubucuruzi bwawe buri bugire ikibazo mu buryo bugiye butandukanye. Kubw'izo mpamvu rero iyo teme nayo yagiyemo. Mbese mu buryo bwa Bibiliya twakwanariza tukabwira gute abantu ko Bibiliya nayo itemera ruswa cyangwa itemera ibintu by'akarengane, izo nazo zirimo. Tuzagerera ibindi byiciro tujya tuganiramo n'abantu kuba ku rubyiruko rwacu. Ese urubyiruko rwacu inkuru babwirwa ziyafasha gute kuzakura ari abakristo beza kandi bakunze igihugu? Tuzagerera abantu bazadufasha kuganiriza cyangwa icyo bita storytelling mu mashuri, mu miryango yacu, mu matorero. Hagiye harimo ibyiciro bitandukanye byo kuzaganira mu buryo bwa pano, mu buryo bw'amatsinda. Izaba ari inama ifite imbaraga mu mitekerereze. Dusoza rero ubutumwa bwihariye mugenera abazitabiriye inama, kuko harimo abanyamahanga ariko harimo n'abanyarwanda ndetse n'abandi bashobora kuzagenda bakurikirana ibiganiro bizagenda biva muri iyi nama. Murababwira iki? Turababwira abo twatumiye ko mu by'ukuri batasibiye inama, kuko ni amahirwe kuba abantu baratumiwemo kwizamo, kandi tukababwira yuko abakristo cyane natwe ni platform yo kuzahura nk'abakristo, umwanya wo kuzahura nk'abakristo, tugahura n'abanyapolitike, tugahura n'abacuruza, tugahura n'abantu bikorera, kugira ngo bwa butumwa dutanga bwa buri munsi bw'imihindukire tubuganireho umuntu atari ku ruhimbi, ahubwo twicaranye tugira umwanya wo gucalenjinga ariko twavuga. Birashoboka ko wenda natwe amatorero agiye tubivuga rimwe na rimwe mu buryo practical bitashoboka. Tuzicara se turebe mbese bya bintu byuzi ko bishoboka, ese bivuze ko ifite ikibikoraho. Turabakangurira mbere gusengera inama ko ni inama nini ikeneye kuzakira abashyitsi, ariko kandi ikeneye no kugira ngo izatanga umusaruro mu buzima bwacu, cyane cyane n'urubyiruko ruzakomeza ubuzima bw'inama n'ibyo bize n'imitekerereze, ko nabo kugira ngo bizabagire umumaro bariteguye urubyiruko kuzaba, ariko nabo tuzabana muri convention iminsi 3. Turasaba kuzakurikira inama mu buryo bwimbitse, kugira ngo nko kuvuga ngo ubukristo bwacu buve mu rusengero tujye muri open public, aho mu by'ukuri tugiye kuganira n'abantu kandi tukemera ko tugiye kugira ibyo dukora mu mbaraga zacu, guhindura imbaraga zacu kugira ngo tugire igihugu cyiza nk'uko tugifite, ariko gifite n'abakristo batari yenda magambo gusa, ahubwo bijye mu bikorwa. Nakabazo kanyuma n'umuntu yababaza, kuko mwakira inama mu Rwanda by'umwihariko hagaragara yenda bimwe bibazo bijyanye no kwiyahura ku rubyiruko, hagaragara ibibazo bijyanye n'ubukene, hagaragara ibibazo bimwe ushobora n'ibi bimeze nk'ihungabana. Iyi nama ishobora gusiga iki ku Rwanda mu bijyanye n'ibyo bibazo? Iki nama izasiga ku Rwanda mu bijyanye n'ibibazo, nyine ibibazo tuzabiganiraho. Icya mbere ni uko ijambo ry'Imana dufite riri mu nshingano zacu rifite igisubizo kuri ibyo bibazo. Nubwo abantu badashobora kukibona, ariko icya mbere tanga ibyiringiro. Tanga ibyiringiro kuko hari aho dutekereza mu bwihebe bwacu, ariko hari n'aho tugarukira kuko Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu. Rero birashoboka ko mu rubyiruko mu kwiyahura uruhare runini hari igihe bumva ibibazo byabarenze, ariko uruhare runini hari natwe abakuru dukwiye kubasanga tukabwira ko igisubizo cyo kurangiza ibibazo, cyo gukemura ibibazo gihari, kandi tukabwira ko hari ibyiringiro by'ubuzima. Iyo umuntu afite ibyiringiro ntabwo yumva ubuzima bwe bwarangiye, ntabwo yakena ngo yumve byamurangiriyeho. Icy'ingenzi ni ukwiringira kandi ukamenya ko ubukene bwa mbere buba mu bitekerezo, bikaba mu bwonko no mu bitekerezo by'umuntu no mu mutima. Iyo ufite Imana agakomeza kuba ibyiringiro, umuntu akareba imyaka 25, ese ni igihe cyo kwiyahura cyangwa ni igihe cyo gushimira Imana no gutera intambwe ku by'Imana yagiye kuri ubuzima bwacu. Icya kabiri, iyo uri umukristo niyo wabona ubuzima bukugoye, hari ibintu ugomba gutekereza. Icya mbere ugomba kwigira ku byo wanyuzemo, ukareba intambwe Imana yabanye nawe ikakurinda. Icya kabiri, ukabwira Imana ubuzima bwawe bwose kuko byagenda kose, niba twagira ubundi buhanga burenze,
ariko imana ifite ubuzima mu ntoki zacu. Hari ibyo tudafiteho uruhare, hari ibyo tugiramo uruhare kugira ngo tubeho, ariko imana ifite control niko navuga ku buzima bw'umuntu ijambo rya nyuma. Rero ifite uruhare rwo kudufasha mu mbaraga zacu twateye tukava muri ibyo bibazo, ariko ikanatwereka ko imbere hashobora kuba heza. Nimva rero cyo nasubiza kuri icyo kibazo. It's okay.